Beterave. Iri ni izina ry'Igifaransa. Mu Cyongereza izwi nka beetroots cyangwa se beets. Ni zimwe mu mboga zikungahaye ku ntungamubiri. Ikaba isoko nziza y'isukari nziza waha umubiri. Ahenshi ikoreshwa mu mwanya w'ibisheke. Ndetse no mu nganda hari hamwe yifashishwa mu gutunganya isukari. Bivuga ko za sukari uzabona zasoze zisa umutuku uzamenye ko zakoreshejwemo beterave. Vitamine zitandukanye ziha umubiri imbaraga ndetse n'imyunyungugu biboneka muri beterave. Beterave ifite umwihariko w'uko ishobora guhinga ahantu hose. Nubwo ibarwa n'imboga ziboneka bitewe n'igihe cy'umwaka, ishobora guhingwa ibihe byose mu mwaka. Ni ukuvuga ko haba mu mpeshyi ndetse no mu gihe cy'imvura ushobora guhinga beterave. Ubu usanga henshi mu masoko, mu turima tw'igikoni ihaboneka. Kandi abantu batari bake bamaze kumenya ko izi mboga zifitiye akamaro umubiri wacu. Beterave akenshi ziribwa kuri salade. Zishobora gukorwa mu mutobe, ishyirwa mu byo kurya nk'ikirungo. Ndetse ishobora gukorwamo ifu ukajya uyiminjira mu byo kurya bihiye. Wakibaza uti ese beterave zigizwe n'iki? Beterave nubwo atari isoko ihagije y'imbaraga umubiri ukenera, aho muri garama za ijana habonekamo 2% y'imbaraga umubiri ukoresha gusa. Muri beterave utasangamo fibre, harimo folic acid cyangwa se vitamin B9. Beterave ifite vitamin C, ikagira potassium, manganese, ubutare bwitwa iron cyangwa fer, ikagiramo muringa ubita silver, nanone ikagiramo vitamin A na za vitamin B n'ibindi bitandukanye. Akamaro ka beterave ubuzima bwacu. Fibre zo muri beterave zifasha mu kugabanya cholesterol n'ibindi bivuta bibi mu mubiri. Ibyo bigerwaho bitewe n'uko ifasha mu kuzamura igipimo cya cholesterol nziza mu mubiri, bityo ikarinda indwara zinyuranye z'umutima. Si ibi gusa, kuko intungamubiri zitwa betaine zifasha mu gusukura imiyoboro y'amaraso no kuyirinda kwangirika. Kuba beterave igize kuri vitamin B9 izwi nka folic acid, biha ubushobozi bwo kuba ikiribwa cy'ingenzi ku bagore batwite, kuko igabanya ibyago byo kurwara umwana ufite ubumuga. Beterave irinda kanseri zitandukanye. Ubushakashatsi bwerekana ko beterave ari nziza mu kurwanya kanseri y'uruhu, ibihaha ndetse n'amara. Beterave zikungahaye ku ntungamubiri zitwa beta-carcinins. Simbye gusa, inabuza kanseri kwiyongera iyo yamaze kugufata. Beterave ni agatangaza. Ifasha mu kurwanya gucibwamo kandi ikanafasha mu kurwanya kwituma impatwe. Irwanya n'ibindi bibazo mu igogora ry'ibiryo. Beterave zifite ubushobozi bwo kurwanya ibibazo bishobora gutera impyiko, imikorere mibi cyangwa mu dusabo. Beterave ibonekamo cyangwa se iboneka mu bibabi bya beterave by'icyatsi kurusha mu mbuto bwazo. Iyo ni vitamin C, biha ubushobozi bwo guhangana n'indwara zo mu buhumekero, by'umwihariko irwanya sima mu buryo bugaragara. Si ibyo gusa, kuko inongerera ingufu ubudahangarwa bw'umubiri, bityo ikafasha umubiri wa muntu kurwanya indwara ziterwa na mikorobe zinyuranye. Kuba beterave zibonekamo beta-carotene, iyi ikaba ari imwe muri vitamin A ifasha mu kurwanya ubuhumyi bwo mu zabukuru n'izindi ndwara zose z'amaso ziterwa no kubura iyi vitamin A. Beterave ifasha mu gutera akabariro, gukungahara ku kinyabutabire cyitwa bore, nibyo biha ubu bushobozi. Izwiho kongera imisemburo y'imyororokere, byongera iruba, bikongera uburumbuke, byongerera intangangabo ingufu n'umuvuduko, kandi bigafasha kumara akanya utararangiza. Beterave yagiye yifashishwa kuva mu myaka ya kera mu kongera ingufu ndetse no kuryoshya imibonano mpuzabitsina ku babyemerewe. Aho gukoresha ibiyobyabwenge cyangwa se ibindi byongerera ingufu bitemewe, wakinywera umutobe wa beterave mu gihe uri mu masiganwa cyangwa se uri kwikorera siporo ku giti cyawe, kuko ikungahaye kuri nitrate,
igatuma igipimo cya oxygen mu mubiri kizamuka ku gipimo cya 16%. Ibi rero byongera stamina kuko uko oxygen iba nyinshi ari nako utinda kunanirwa. Beterave kandi ikungahaye ku binyasukari byinshi biha ingufu umubiri nabyo. Beterave ni ingenzi mu mikorere myiza y'umwijima. Kubera intungamubiri zitwa beten zifasha umwijima gukora neza. Beterave nubwo ni nziza kuri urugero ariko hari uburyo ugomba kuzirikana. Kuba beterave ikungahaye ku isukari bituma itama nziza mu gukoreshwa n'abantu cyane cyane abarwaye indwara ya diabete. Kuba irimo kandi oxalate iyo zibaye nyinshi mu mubiri zishobora gutuma amatembabuzi akomera cyane. Abafite ibibazo by'impyiko cyangwa se uruhago bagomba kwirinda beterave kuko yatuma bagira utubuye muri zo kidney stone cyangwa se calcium renal. Ndetse no kubafite uburwayi bw'uruhago bayirinda kuko ishobora no guteramo twatuye twitwa gallstones. Turabashimiye cyane mukomeze gukurikirana inono+tv ibindi biganiro byuzuyemo ubuhanga ndetse n'ubwenge biri mu nzira. Ciao.